akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose buwembura imitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima riga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Mwese abaduteze amatwi turabaramukije mu izina rya Yesu ngo Uwiteka abahire. Ngiye ugiye gufatanya namwe muri uyu mwanya nitwa Munyagisenyi Ngango, tukaba tugiye kuganirira hamwe ijambo ritubwira ngo umwuka wera ni iki kandi amaze iki. Reka tubanze dusenge. Turagushimye Data wa twese uri mu ijuru, imbabazi zawe n'ubuntu bwawe byabanye natwe uduhaye burame. Tugushimiye ko waduhaye ijambo ryawe ukaduha impano y'umwuka wera kudufasha kugira ngo twumve ijambo ryawe. Tugushimiye ko watugiriye imbabazi ukabitugaragariza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugiye kwiga ijambo ryawe, umwuka wera utanze isezerano, umwuka wera ufitiye akamaro twebwe ngo tubashe kumva ijambo ryawe bane natwe, ari twebwe bavuga n'abumva tugenderere atubere umufasha. Ijambo ryawe tugirira akamaro tubigusabye mu izina rya Yesu umwami wacu, amena. Nk'uko tumaze kubabwira ko tugiye kwigana ijambo ry'Imana ritubwira ngo umwuka wera ni iki kandi amaze iki. Turarebera hamwe umwuka wera ni iki kandi amaze iki. Reka turebere hamwe mu ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe gufashwa naryo ritwumvishe neza umwuka wera icyo ari cyo n'icyo atumariye. Umwuka wera ijambo ry'Imana ryamwise umufasha. Umwuka wera yiswe amazi y'ubugingo. Umwuka wera yiswe amavuta. Ibyo ni ibigereranyo byerekana icyo umwuka wera icyo amaze, kandi ayo niyo mazina yabashije kwitwa. Turifuza rero ko twumva uko ijambo ry'Imana risobanuriye amagambo. Umwuka wera ni iki? Umwuka wera yiswe umufasha. Mu gitabo cya Yohana igice cyaho cya 14 umurongo wa 16 hari amagambo atubwira ngo nzaboherereza umufasha. Kadusoma uko handitse, nanjye nzasaba Data nawe azabaho undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa kuko batamurura kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzazaho muri. Yesu ataratandukana n'abigishwa be yabahaye isezerano ko atazabasiga nk'imfubyi ahubwo azaboherereza umufasha ari wo mwuka w'ukuri. Kandi Yesu yerekana yuko mu nzira yo kwakira umwuka wera kwari ukubana nawe, aho yavuze ati sinzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzazaho muri. Aya magambo yakurikiye yari amaze kuvuga yuko azaboherereza umwuka wera. Iri sezerano ry'umwuka wera ryatanzwe na Kristo ni isezerano ry'agaciro gakomeye cyane. Ni isezerano ry'ingenzi rifitiye ubuzima bw'iby'umwuka akamaro, ariko ikibazo gikomeye ni uko kurimenya nabyo bisaba kwiga ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riti wa 17 niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa kuko batamurura kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Umwuka wera ntabwo abantu bose bamuzi mu gihe cya Kristo, kandi ko byari biri muri icyo gihe n'uyu munsi niko biri. Yesu yaravuze ati umwuka wera ntabwo ahabwa ab'isi kuko batamuzi kandi batamurora, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Aya magambo aragaragaza neza yuko umwuka wera bikeneye yuko amenyekana. Kugira ngo abantu bakire umwuka wera bagomba kubanza kumumenya. Yesu yerekanye ko mu gihe cye bamwe bari bamuzi abandi batamuzi. Avuga irindi jambo rikomeye rivuga ngo umwuka wera abana namwe kandi azaba muri mwe. Icyari ingenzi kurusha ibindi kwari ukuba muri bo. Ntabwo kwari ukubana nawe gusa, ahubwo kwari ukuba muri we. Kuko umwuka wera aramutse abanye nabo ntabe muri bo cyari igihombo. Mu gihe cya Yesu yabanye n'intumwa zose, igihe yabanaga nazo cyose, ntabwo umwuka wera yari abarimo, ariko babanaga nawe. Niyo mpamvu birukanye abadayimoni, bakirije abarwayi, bakoze ibitangaza babibwira Yesu. Ariko aravuga ati nzaboherereza umufasha, ndagiye nzamuboherereza, kandi ikizagira icyo kumara nuko ngenda, kuko ningenda nibwo nzamuboherereza. Ariko ntagiye ntabwo umufasha yaza. Umufasha ni umusimbura wa Kristo, yagombaga kuza gucumbura umurimo Yesu yakoze akiri ku isi,
kandi ijambo ry'Imana ryerekana yuko icyo Yesu yavuze ngo nibyo bizagira akamaro, ni uko Yesu akiri ku isi yabaga mu karere kamwe kandi kakamubura, bigasaba urugendo rw'abamushaka nawe akajya gushaka abandi, ariko igihe umwuka wera yaje gucumbura umurimo wa Kristo yari kubera hose icyarimwe, ku buryo abashaka Yesu bose bamubonera rimwe bitabanje gukoresha umubiri no kugenda urugendo. Niyo mpamvu Yesu yerekanye yuko umwuka wera naza ari byo bizagira icyo bibamarira, ariko aramutse atagiye ko ntacyo byabamarira. Inyungu nyinshi rero z'agakiza zari kuzaguka cyane ku bw'impano y'umwuka wera, ariko Yesu aravuga ati ab'isi ntabwo bamuzi, mwebwe muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Ijambo ry'Imana ryerekana ko umwuka wera yiswe umufasha rero. Nanone kandi umwuka wera yiswe amazi y'ubugingo. Ni mu gitabo cya Yohana igice cya 7:3-7 turageza kuri 38. Nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru, ari wo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara avuga cyane ati, umuntu nagira inyota aza aho ndi anywe, unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga. 39. Ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uw'abamwizera bendaga guhabwa, ariko ubwo umwuka wera yari ataraza kuko Yesu yari atarahabwa ubwiza bwe. Aya magambo agaragaza yuko ubwo Yesu yabwirizaga ngo unyizera azanywe imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, hari ahandi yavuze ngo ni isoko y'amazi y'ubugingo. Ubwo yabwiraga umusamariya ku gitabo cya Yohana igice cya 4 yavuze ko ari isoko y'amazi y'ubugingo. Ariko ibyo ntabwo mu by'umubiri bishoboka, ntabwo amazi yatemba mu muntu ngo ahinduke isoko umuntu amare kabiri, ahubwo Yesu yabivuze yerekeje ku mwuka wera abamwizera bendaga guhabwa. Noneho umwuka wera yiswe amazi y'ubugingo. Umwuka wera yongeye kugereranywa n'amavuta. Umwuka wera yongeye kugereranywa n'amavuta. Ni mu gitabo cya Matayo 25:1 kugeza ku wa 4, aho Yesu yavuze umugani w'abakobwa 10 bari bagiye gusanganira umukwe, kandi abo bakobwa bose bari abari, ariko 5 bari abanyabwenge, abandi 5 bari abapfu. Ijambo ry'Imana ryerekana muri uwo mugani ko abanyabwenge bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe, ariko bashyira n'amavuta mu mperezo zabo ku ruhande. Igihe kigeze umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Mu gicuku havuze urusaku, ba banyabwenge basanga amavuta atangiye gushira, bongera mwayo mu mperezo. Abapfu basanga ntayo bazanye, babasabye basanga yabashiranye, bajya kugura mu bacuruzi, bagarutse basanga urugi rwakinzwe. Yesu aravuga ngo ubwami bw'Imana bugereranywa n'abo bakobwa 10 bari batandukanije mu myiteguro yo gusanganira umukwe. Ibyo byerekana ko ari amatabaza bari bafite agereranya ijambo ry'Imana, amavuta yo mu mperezo agereranya kwakira impano y'umwuka wera mu mutima. Kubera ko umwuka wera agereranywa n'umufasha, kagereranywa n'amazi y'ubugingo, kagereranywa n'amavuta. Nuko ijambo ry'Imana ryamunditse mu bigereranyo kugira ngo abantu bashobore kumva. Ni ijambo ry'umwuka rikomeye, ariko ryakoresheje ibigereranyo. Impamvu umwuka wera yiswe umufasha, nuko ntacyo umuntu yashobora kugeraho mu by'umwuka, nta ngeso nziza wabasha, nta kwiyemeza kwagushoboza, nta gufata ingamba byakugeza ku rugero runaka, kiretse iyo umaze kwiyemeza kandi ugafata ingamba, ariko ukabona ubufasha bw'umwuka wera. Umwuka wera dufasha muri byinshi turuze kurebera hamwe muri aka kanya. Mu by'umwuka byose, haba mu bigeragezo, haba mu gusoma ijambo ry'Imana, haba mu kwihana, haba mu kureka icyaha, mu bugira neza, ubufasha bwihariye butera gushobora kubigeraho ni umwuka wera. Niyo mpamvu yiswe umufasha muri byose ku rugendo rw'iby'umwuka rw'umukristo. Kandi umwuka werageranye n'amazi y'ubugingo, ni uburyo amazi afite akamaro. Uburyo umubiri amazi afitiye akamaro umubiri, nicyo umwuka wera amariye umutima. Kuko amazi akuraho imyanda, akamara inyota, agasubizamo intege, akeza imyenda, agatunganya ibikoresho. Niko mu buzima bw'iby'umwuka umwuka wera ameze nk'icy'amazi amariye umubiri, nicyo umwuka wera amariye umutima. Nanone kandi umwuka wera agereranywa n'amavuta. Amavuta nayo afite akamaro kenshi. Atera koroha, atuma ingingo zoroha. Yemwe mu mubiri afite ibintu bikomeye cyane. N'inyuma atera ubwiza no kugira uruhu rwiza. Uko amavuta atera umuntu koroha, agatuma n'ibitari biryoshye bishobora kuryoha, agatuma amatara yaka, ndetse akaba harimo n'avura. Icyo amavuta amariye ubuzima, nicyo umwuka wera amariye umutima. Umwuka wera amariye umutima icyo amavuta amariye ubuzima n'ibindi byose biyakenera. Noneho ijambo ry'Imana ritubwira neza yuko umwuka wera afite akamaro gakomeye cyane mu rugendo rw'abakristo. Niyo mpamvu yageranijwe na biriya biri tumaze kuvuga haruguru. Noneho umwuka wera ntabwo afite umubiri
ku buryo abantu bamureba. Mu gitabo cyitwa Umurimo wa Gikristo, reka dusome amagambo makeya ahari atubwira ko umwuka wera udashobora kumurebesha amaso y'umubiri. Reka turebere hamwe aya magambo avuga ngo guhabwa umwuka wera no guhabwa ubugingo bwa Kristo. Uwakiriye amwambika imico ya Kristo. Abigishwa n'Imana batyo abakorerwamo n'umwuka wera kandi bakaba bagaragaza gusa na Kristo mu mibereho yabo, nibo gusa bagomba guhagarara nk'abayobozi bo gukorera mu itorero. Umwuka wera ntabwo afite umubiri, ahubwo umwuka wera ni impumeko ya Kristo, ni ubugingo buva ku Mana. Mwumve ngo ni umwuka wera, harimo ijambo umwuka. Muzirikane yuko iyo umuntu abuze umwuka aba ari intumbi, nta kindi aba akimaze. Uko niko umwuka wera ni impumeko y'ubugingo bw'umwuka mu mutima. Ntabwo ari uyu mwuka dusanganywe, n'undi mwuka, ariko ni impumeko y'ubugingo bw'iby'umwuka mu mutima. Burya iby'umwuka bikeneye undi mwuka. Uyu mwuka duhumeka usanzwe ntabwo uhagije kubeshaho iby'umwuka, ahubwo kugira ngo umuntu agire iby'umwuka, yumve iby'umwuka, akunde iby'umwuka, agendere mu by'umwuka, yumvire iby'umwuka Imana yigisha mu ijambo ry'Imana, hakeneye indi mbaraga itari isanzwe y'umubiri. Noneho umwuka wera, amagambo magufi y'ubusobanuro bwawo, ni impumeko y'ubugingo bw'iby'umwuka mu mutima w'umuntu. Rero guhabwa umwuka ni uguhabwa ubugingo bwa Kristo. Uwakiriye amwambika imico ya Kristo. Abigishwa n'Imana batyo bakorwamo n'umwuka wera kandi bakaba bagaragaza gusa na Kristo mu mibereho yabo, nibo gusa bagomba guhagarara nk'abayobozi bo mu itorero. Icyo nshaka ko twumvira hamwe n'icyo ni uko umwuka wera ni impumeko iva mu ijuru, ni uguhabwa imbaraga y'iby'umwuka mu mutima w'umuntu, maze bigashoboza uwakiriye kugira imico nk'iya Kristo. Umwuka wera akwambika iyo mbaraga. Umwuka wera ni impumeko y'ubugingo bw'umutima iva ku Mana. Nk'uko Imana yahumekeye kuri Adamu ubugingo buzima, agahaguruka akagihinduka ubugingo buzima, niko Yesu ahumekera mu bana be umwuka w'ubugingo bw'iby'umwuka mu mutima w'umuntu, maze iyo mbaraga igashobora kwambika umuntu imico nk'iya Kristo. None se umwuka wera atumariye iki? Mu rugendo rw'iby'umwuka amaze iki? Amaze icyo umufasha amaze icyo umufasha mwiza amariye urugo, amaze icyo amazi amariye ubuzima, amaze icyo amavuta amaze, ariko mu bugingo bw'iby'umwuka. Umwuka wera afasha umuntu mu bigeragezo, kandi umwuka wera amuha imbaraga, akamugarurira mu buyanja, akamukomeza, akamuha intege, akamweza. Umwuka wera nanone kandi atubera nk'amavuta, adutera ubwiza, adutera imbaraga. Niyo mpamvu umwuka wera agereranywa na biriya bintu tumaze gusoma. Turasoma mu ijambo ry'Imana akamaro k'umwuka wera. Ariko tutari twafata ingingo ya kabiri, ndifuza ko tubanza kuvuga kuri iri jambo. Ndashaka ko tumenya neza ko umwuka wera agomba kumenyekana. Twasomye ngo mwebweho muramuzi, ariko ab'isi ntabwo bamuzi. Noneho tugomba kwigishwa n'ijambo ry'Imana umwuka wera uburyo tugomba kumumenya. Hari ikosa rigomba kwirindwa mu kumenya umwuka wera. Ikosa rya mbere rikomeye ni ugutandukanya ijambo ry'Imana n'umwuka wera. Umuntu akumva yuko hariho umwuka wera n'ijambo. Ibyo mbivugiye ko umuntu umusomera ijambo ry'Imana akumva yuko umwuka wera ari ingenzi kurenza ijambo ry'Imana, ku buryo avuga ati njyewe ibyo ntabwo mbyitayeho, ayo magambo musoma ntabwo mbyitayeho, icy'ingenzi ni ukugira umwuka. Ariko ntukamenye neza yuko umwuka wera n'ijambo ry'Imana bidatandukana. Iryo ni ryo kosa rya mbere tugomba gutandukanya, ntidushobore kubitandukanya, kuko ikosa rya mbere rigomba kwirindwa ni ugutandukanya ijambo ry'Imana n'umwuka wera. Ni mu gitabo cya Matayo 6:6-6 handitse ngo amagambo mbabwira niyo mwuka kandi niyo bugingo. Amagambo mbabwira niyo mwuka kandi niyo bugingo. Ikindi cya kabiri, ntabwo umwuka wera atandukanywa na Kristo. Niba umwuka wera ari impumeko ya Kristo, noneho ntabwo umwuka wera atandukanywa na Kristo. Ni mu gitabo cy'Abakorinto ba kabiri igice cya 3:17 handitse ngo umwami niwe mwuka, kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Noneho umwami niwe mwuka, kandi aho umwuka w'umwami ari niho haba umudendezo. Niba umwuka wera ari uguhumekerwa na Kristo, ari uguhumekerwa n'Imana, byaba ari ikosa kwibwira yuko uzagira umwuka wera ntiwemere Yesu, cyangwa uzemere Yesu ntugire umwuka wera. Noneho hari ibintu bitatu bidatandukanywa: umwuka wera,
ijambo ry'Imana na Yesu Kristo ni ibintu bikorera hamwe. Iyo umuntu yanze Yesu aba yanze umwuka wera, aba yanze ijambo ry'Imana kandi aba abuze ubugingo. Iyo umuntu yanze ijambo ry'Imana akumva ko azakira umwuka wera ukundi, aho usomera umuntu amagambo y'Imana wamara kumusomera akavuga ngo njyewe ntabwo ndi kubyumva, nubwo usomye muri Bibiliya ntibihuje n'idini yanjye, njyewe ntabwo ariko mbyemera, iyo si imyemerere yanjye, icy'ingenzi ni umwuka wera, kandi Imana nibona ari ngombwa umwuka wera azabimbwira. Ubwo n'ubu yewe uteye ubwoba, iyo magambo abwira niyo mwuka kandi niyo bugingo. Burya umwuka wera n'ijambo ry'Imana ni bimwe, kuko binanditswe ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Icyakora umwuka wera ni imbaraga y'iryo jambo. Umwuka wera ni ubushobozi bw'ijambo ry'Imana. Umwuka wera ni umufasha. Umwuka wera adukorera byinshi. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana turirebesha amaso y'umubiri tukabona inyuguti ku mpapuro, ariko ntabwo umwuka wera tumurebesha amaso, ahubwo yumvishwa umutima, kuko ashobora kwinjira akabona ubuturo muri wowe, agatuma ugendera mu ijambo ry'Imana, kandi imbaraga ariho ukoreramo. Mu gihe iyo umwuka wera adahari, washobora kuribwiriza ukavuga ko uryemera, ariko ntushobore kurigenderamo, kuko imbaraga y'umwuka wera niyo itera iryo jambo gukorera muri wowe, rigahinduka ubugingo bugukoresha. Ndashaka gusoma aya magambo mvuze mu gitabo cyitwa Ubutumwa Bwatoranijwe. Twageze ku kamaro k'umwuka wera. Noneho icyo twabanje kubona ni ukwirinda kubitandukanya, ngo utandukanye umwuka wera n'ijambo ry'Imana ryanditswe muri Bibiliya, utandukanye umwuka wera na Yesu Kristo wahumetse umwuka wera. Icy'ingenzi byose nuko bigomba gukorera hamwe. Muri kino gitabo cyitwa Ubutumwa Bwatoranijwe, umuzingo wa 2, paje 31, hatubwira yuko ijambo ry'Imana rigira akamaro gusa iyo twemereye umwuka wera gukorera mu mitima yacu. Haranditse ngo Kristo yaravuze ati, murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamya. Kristo yaravuze ati, murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamya. Ariko harakomeje ngo ariko mwanze kuza hondi. Ni Yohana 5:3-9. Abacukura bakimbika mu butaka bavumbura ubutunzi buhishwe bw'ukuri. Mwuka wera abana n'umuntu ushakashaka amaramaje. Umucyo w'umwuka muziranenge amurika ku ijambo ry'Imana, akandika ukuri gufite umumaro mushya mu ntekerezo. Uwo muntu ucukumbura mu ijambo ry'Imana yuzura amahoro n'umunezero atigeze yiyumvamo. Umucyo mushya uturutse mu ijuru umurika kuri iryo jambo, bigasa naho buri nyuguti yose isizwe n'izahabu. Imana ubwayo yivugana n'intekerezo z'umutima, igatuma ijambo ryayo rihinduka umwuka n'ubugingo. Ijambo ry'Imana, igitabo kitubwiye neza yuko umwuka wera, iyo umuntu ashakashaka mu ijambo ry'Imana, umwuka wera niwe utuma wumva, niwe utuma usobanukirwa, niwe utuma ushyira mu gaciro, agatuma amagambo y'Imana kuryohera kandi akagira ubwiza nk'izahabu, bigashoboza uyiga gutuma yiyumvamo neza imbaraga y'ubuntu bw'Imana ikorera muri we, kandi umwuka wera akandika mu mutima ayo magambo y'ubugingo wumvise. Mu gitabo nanone kandi cya Yohana 16:12 haratubwira ngo umwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose. Noneho umwuka wera ikindi atumariye, atuma umuntu atayoba, akamuyobora mu kuri kose. Muri iyi si yuzuye inyigisho z'ibinyoma, umwuka wera atuma utayoba. Nanone kandi umwuka wera yageze mu mutima abyutsa intambara yo guhangana n'icyaha. Ibyo byongera kuboneka mu gitabo cya Yohana 16:8 handitse ngo umwuka w'ukuri naza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Umwuka wera yageze mu mutima abyutsa intambara. No mu Bagalatiya 5:16 aratubwira ngo ndavuga ntimuyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira, kuko kamere irarikira iby'umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ndavuga ntimuyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira, kuko kamere irarikira iby'umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'umwuka ntimuba mugitwarwa n'amategeko. Aya magambo atugaragarije neza yuko iyo umuntu yakiriye umwuka wera, muri we havuka intambara, kuko aba yambaye umubiri ari we kamere. Iyo umwuka w'Imana yinjiye mu mutima, ikimenyetso kizakubwira ko yamaze kwinjira muri wo, hazabyuka intambara, kuko umwuka wera ashaka ibyo kamere yanga, kandi kamere ishaka ibyo umwuka yanga.
kuko ibyo bihabanye niyo mpamvu umuntu akora icyo adashaka. Ibyo biri mu gitabo cy'Abaroma 7:24, Pawulo yavuze ngo nifuza gukora ibyiza, ibi bikaba aribyo bintanga imbere. Noneho iyo umuntu yakiriye umwuka wera, ntabwo arangwa no gutitira, ntabwo avuga izindi ndimi, ntabwo akora ibitangaza, ahubwo ikimenyetso simusiga cyerekana ko imbaraga y'umwuka wera si umutima, ni uko muri wowe havuka intambara ya kamere n'intambara y'umwuka, maze ugatangira kujya uhora mu ntambara y'ibyo ushaka gukora udafitiye ubushobozi, n'ibyo kamere ishaka nawe udashaka, maze muri wowe hakavuka urugamba rukomeye cyane. Muri iyo ntambara ikomeye hakenewe ubutabazi bw'umwuka wera. Nanone mu gitabo cy'Abaroma igice cyaho cya 8 umurongo wa 11 n'uwa 13 ndetse kugeza ku wa 17, reka mbasomere aya magambo ahari. Ariko niba umwuka w'Yesu Yesu aba muri mwe, yazuye Yesu Kristo, izazura n'imibiri yanyu ipfa. Umurongo wa 13, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutaha umwuka wo batubasubiza mu bwoba, aho mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana utakishuti abadata. Umwuka w'Imana ubwe ahamanye n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana udutakisha tuti Aba cyangwa se Data. Umwuka w'Imana ubwo ahamanye n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana, kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turabaragwa b'Imana, turabaraganywa na Kristo niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. Aya magambo atugaragarije yuko umwuka wera adufitiye akamaro gakomeye cyane. Umwuka wera adutera kwica kamere. Iyo umuntu amaze kugira ya ntambara muri we, umwuka afite ubushobozi. Iyo umwemereye ukamuha uburenganzira, ukamuha umwanya agakorera muri wowe, umwuka wera ajya gushoboza kwica kamere. Noneho tugomba kwicisha umwuka ingeso za kamere. Noneho umwuka wera ikindi amaze mu mutima, niyo nkota yonyine rukumbi, niyo mbaraga yonyine ikomeye. Iyo umuntu akomeje kumwakira ntamuheze ntamwirukane, umwuka wera afite ubushobozi bwo kubyutsa intambara mu mutima, kandi umwuka wera afite ubushobozi bwo kwica kamere, ariko ari wowe umwicishije kamere yawe. Mbega amahirwe akomeye cyane kubona hariho imbaraga yakwica kamere mu muntu. Turihuta nanone kurebera hamwe amagambo ari mu gitabo cy'Abatesalonike urwa 2 igice cya 2 umurongo wa 13. Ariko bene data bakundwa n'umwami wacu, dukwiye kubashimira Imana iteka kubw'uhereye mbere na mbere. Imana yabatoranyirije agakiza gaheshwa no kwezwa kuva ku mwuka no kwizera ukuri. Imana yadutoranirije agakiza, ariko ako gakiza kava ku mwuka. Ndasubira muri uyu murongo. Kuko bakundwa, ariko bene data bakundwa n'umwami wacu, dukwiye kubashimira Imana iteka kuko uhereye mbere na mbere Imana yabatoranyirije agakiza gaheshwa no kwezwa kuva ku mwuka no kwizera ukuri. Imana yaduhaye agakiza k'ubuntu, yarakadutoranirije, yaragatanze, nta n'umwe ukimwa, n'ak'abantu bose. Ariko ntabwo abantu bose bazakizwa, ahubwo abantu bazabona agakiza ni abazemera kwakira ibintu bibiri: ni agakiza gaheshwa no kwezwa kuva ku mwuka no kwizera ukuri. Noneho umuntu yizeye ukuri ntiyakira umwuka wera, ntabwo yakwezwa. Umuntu avuze ngo yakira umwuka wera ntiyemera ukuri, ntabwo yakwezwa. Agakiza tukabona iyo twakiriye umwuka wera tukizera n'ukuri. Niyo mpamvu dukwiye guha agaciro umwuka wera, kuko atuyobora mu kuri, kandi atuyobora mu kuri kose. Niyo mpamvu iyo umuntu yanze ukuri kubw'impamvu ze, kubw'idini ye, kubw'akamenyero, imigenzo akunda, akibesha yuko azakira umwuka wera, ntibishoboka. Ko Yesu yaravuze ngo nimwitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data, azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Aho Yesu yagaragaje neza yuko umwuka wera azamuha abemera amategeko y'Imana. Nyamara abantu benshi bibwira yuko amategeko atari ngombwa, icy'ingenzi ari umwuka wera. Ariko Yesu yavuze yuko abazahabwa umwuka wera n'abitondera amategeko y'Imana. Hanyuma kandi turasomye ngo Imana yaduhaye agakiza, nta bandi yagahaye n'abantu, ariko kazaboneka kubwo kwakira umwuka wera n'ukuri. Reka nsubire muri uyu murongo ariwo ndangirijeho. Haranditse ngo ariko bene data bakundwa n'umwami wacu, dukwiye kubashimira Imana iteka
dukwiriye kubashimira Imana iteka, kuko uhereye mbere na mbere Imana yabatoranyirije agakiza gaheshwa no kwezwa, uko kwezwa kuva ku mwuka no kwizera ukuri. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira yuko dukwiye guhabwa umwuka wera bitewe n'izi mpamvu zikurikira. Icya mbere ni ukumva ko tumukeneye. Icya kabiri ni ukumusaba dushishikaye. Icya gatatu ni ugutandukana n'ikintu cyose cyatubuza kumwakira, tukemera kuvugurwa n'ijambo ry'Imana, tukitegura kwakira iyo mbaraga. Iyo mbaraga izagaragaza yuko twakiriye umwuka wera ni uko muri twebwe hazavuka intambara yo gutandukanya ikibi n'icyiza, kandi umwuka wera azatuyobora mu kuri kose. Reka dusabe Imana muri aya masaha idufashe, buri wese amenye umwuka wera icyo ari cyo, kandi yifuze kumwakira ngo tumuhabwe, aduheshe kuzakizwa, aduheshe agakiza afatanije n'ukuri, bizatugeze ku bugingo buhoraho mu izina rya Yesu umwami wacu. Amena. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, buwembura imitima yari yarahabye, bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, ivugurura iyo rigeze mu mutima riga ibyaha byari byibasiye umuntu, ubwo imibereho igahinduka misha, hashingwa umushinga wo kunezeza abandi.